amazi bazakurikirero hanyuma ruko bategurite nk'urugiruko kugira ngo ejo aya marira amyukuri azagabanyuke cyangwa se arangire burundu. Icyo nabazaga Fred warafinda inshuro ya kabiri nanone. Tuzakora byinshi bagira imishinga kuva majyaruguru mu majyepfo iburasirazuba n'iburengerazuba bw'u Rwanda no mu murwa mukuru w'u Rwanda. Bazabona imirimo ninegereza perezidansi abaturage. Mu majyaruguru nzahashira perezidansi ikemura ibyaho, no mu majyepfo mpashire perezidansi ikemura ibyaho, n'iburasirazuba perezidansi ikemura ibyaho, n'iburengerazuba perezidansi ikemura ibyaho, no mu murwa. Urumva perezidansi eshanu zizaba ziyoborwa n'abayobozi tuzaba dusangiye ubuyobozi bamashaka atandukanye. Bamashaka atandukanye mu Rwanda hose. Hazabaho vice perezida wa mbere, ubwo mu majyaruguru akemura ibyaho, n'uwa kabiri mu majyepfo akemura ibyaho, n'iburasirazuba akemura ibyaho, n'iburengerazuba akemura ibyaho, no mu murwa. Birumvikana perezida nyaperezida agenda azenguruka mu ntara zose areba uko ibibazo by'abaturage bikemukamo, kubera kwegereza abaturage ubuyobozi nyabuyobozi, serivisi nyaserivisi, kubera ndi perezida nyaperezida nyawe. Bityo rero abasiragiraga bava mu ntara, uturere twose baze Kigali, baze gukemuza ibibazo bafite, bigatuma mu murwa abantu buzurana, Nyabugogo muri gari huzura, haba urujya n'uruza bavaho babura n'amamodoka, abantu bibagiraho ingaruka barara muri gari, abayoba bayoba, abibwa bibwa, babesikoroka, bahura n'abanyamitwe babagirira nabi, panda gari ikaba yabafata yabajyana no kubafunga nk'inzererezi. Ibyo bizarangira. Nicyo cyatuzanye rero kugira ngo dukemure ibibazo by'abaturage, twegereza abaturage serivisi za perezidansi, ubwaho hose bazabonamo imirimo. Yego. Barafinda nyirankweretse urugero rw'urubyiruko rumwe na rumwe. Yego. Ngaho iyo tubwira urubyiruko mu by'ukuri mu Rwanda urubyiruko rurakurira. Yego. Rurangana rukarira. Yego. Bose barakurira hamwe mwarariru. Ubwo ni urubyiruko ruri mu Rwanda, mu karere k'ibiyaga bigari, muri Afurika no ku isi yose. Yego. B'abanyarwanda n'abanyarwandakazi, nubwo n'abandi barira, ariko abanyarwanda bo ni kubw'umwihariko. Rubyiruko n'akarere ukundi, kubera akazi karimo karabavuna cyane, kuko nibyo ntabwo ari kubeshya ko bakoresha akazi k'igicakara. Yego. Akazi ka Amerika karagoranye. Yego. Twe twamaze gupanga, kuko turi ba mapazi, ibintu byose twabishize mu murongo. Yego. Bose bararira, bose bararira. Abanyarwanda n'abanyarwandakazi, abana b'abanyarwanda muri rusange bararira, bimeze nabi.
nicyo cyanzanye rero kugira ngo bakemurire ibibazo nk'ibyo by'ibigugu kugira ngo bashobore kugira amahwemo mu Rwanda ku bw'umwihariko. Aha ni gushukuru sana papa Barafinda. Ndiyo perezida mukubwa Rwanda mukuu. Yego kutoka nchi mzima ya Rwanda na nchi yote ya Afrikeni na kufikia hapa na nchi za nje. Acha ni kushukuru basi. Hata mimi pia nafikiri hata mimi pia nimewashukuru kabisa. Kodi ndio nimeona saa hivi nimetoka usingizini. Ndiyo. Acha nataka niwashukumie basi. Lakini mwenye ni mwiza na utaro ni hamaza zose. Yego. Akazi shatisha na uza mazafu nite. Akazi kura yo mwenyobo. Akazunga. Akazi mgira tipore sana. Na hamaza anje, bana wanje. Ni mkomero mmutima. Kani mwihangane. Papo wanyo dhari. Mwujo wanyo dhari. Mamu wanyo dhari. Kukazi kumishomba. Ndiyo mambo Barafinda. Ukunzi. Umungeri muzima ntiyakwemera intama ye nimwe kuzimira haba kwisi yose no kuri umujumba mwiza. Yego uzikunga intama uzikuzihumuriza uzi no kusubiza neza. Yego turakwizeye rwose kumara ya matora mu cyukuri uzayanyuramo ufashirwemo n'Imana yacu. Amatora ya 2024 mu Rwanda hose no mu mahanga diaspora muri ambasade zose muzahagarare neza gitwari magabo tutsindire igihugu. Yego tugishire migirongo itaheta migororotse kiyoborerwamo yindi mishasha. Hanyuma rero kazi mutura karimba mu gikuri ku mafu yo kuwatura turirimba mbajya nujya mu muhanda nukajya wicwa rero ngo Barafinda ndirimba mambo sawa sawa nifuza byose mu gihugu. Barafinda perezida waramutse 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 amoro y'Imana abana mwadamwe. Ya mahoro masa masa kuri twese mwese aho muherereye ku isi yose mukomere cyane. Abasore banjye n'abakobwa banjye mbahaye ikaze ndabaramukije mwese. Yego. Umwami w'Imana Yesu Kristo umwami wacu abare namwe kandi abamahoro abe ibyo mwifuza byose kandi mwaye murongo uyu munsi murabyumva. So agatada keza rero nishimiye amatora ya Barafinda. Abasinye Barafinda mu gikuri mukomeje gukataza reka mbashimire ise navuga nti Imana y'amahoro ibamere iki umugisha. Abakomeje kusinyira mu majyaruguru majyepfo iburasirazuba no mu murwa mukuru w'u Rwanda Kigali turabashimira cyane. Bakomeje gukangurira n'abandi kuza kudusinyira aho hose aho tugeze n'ahandi hose twateganyije musinyira. Ibyo byose ni byiza cyane rwose. Ageze muri miliyoni 11 ari muri akabakaba hafi igihugu cyose mu gikuri cy'abaturage Rwanda batuye mu gihugu cy'u Rwanda. Ubwo ntabwo turavuga bari hanze ahangaha ntabwo turamenya icyo musaza Barafinda atubwira kuba ari hanze ho afiteyo amajwi angana iki cyangwa se abamusinyire bangahe hano muri amahanga kuko aho turi kumva na imbere mu gihugu miliyoni 11 hanyuma hanze y'igihugu ari bangahe Barafinda papa wacu kandi urwego n'imikorere imbere rwibye buraba ari ubutaka amajya gutagira irungu arashaka kugira ngo rwose susuruka rwose. Yego yego nibyo imbere mu gihugu turakataje gusinya birumvikana no mu mahanga bashobora kukura ibishoboka byose bakagaruka mu Rwanda kuko nibo benshi bagasubira mu mahanga bakazajya gutora abanyamubukera rugendo ugasanga bwiyongereye no mu gihugu. Ubundi kera ko yagendaga mu muryango w'agususuruka ukabyida gikira ko sinyiri iwacu nyiri mutoya nabarutari yateri iwacu
kandi umudiho uva mu itako birumvikana niyo mpamvu igurupe y'abanyarwanda baba imbere mu gihugu n'ababa mu mahanga bose bishimiye gahunda ya Kiruda. Mwarakoze cyane kubyishimira no kubishyigikira no gusigasira izo gahunda zose zingira mumaro zifite abanyarwanda bose umumaro nta vangura irya ryose. Murakoze cyane kandi kwigisha bijye bihora ku isonga abantu tubakize imisonga itandukanye. Yego, nicyo cy'ingenzi, nicyo cy'ingenzi kwigisha